honyine gusa iyo uje mbura uko nifata nkayaga sinzi niba unambona meze nk'uwivoma inshuti zihora twabuze tubana hari iminsi nta muntu hari muraza kureba nkakura mbura Fred wanjye yewana nta muntu hari nkanjye ubwo wenda tuzahura basi nyirayo kwarika bikupa amazi n'umuriro wowe ubikoze nta nyirayo kwarika ni wowe nizeye sambolela winereriyo umubiri uragusha nyirayo kwarika bikupa amazi n'umuriro wowe ubikoze nta nyirayo kwarika ni wowe nizeye sambolela winereriyo umubiri uragusha nyirayo kwarika bikupa amazi n'umuriro wowe ubikoze nta nyirayo kwarika ni wowe nizeye sambolela ukagumira rero mami rero ejo bundi mperutse kujya ku muhanda mpura n'icyana ariko cyari kimeze neza po mwana icyo cyana cyari cyaje gusura abantu mu mudugudu usigaye mwana icyo cyana yewana nagitakayemo mani ariko warunuwe nawe urarebye cyagenze ukese mani cyangwa utunamba rero mani icyo cyana mwana ku gipapuro kabyaranze mwana gusa ariko ndaza gushaka ukuntu ngeyo mani niga yanjye ugomba kuzanderamo mani ntuzapfushe wawe yego mani gusa nyine kuri ziriya dore nibwo tuba turi kujya reka tujyeyo wenda ikigora nitugaruka waza no guca muri izo nzira wakibonye mu bundi nyine tukareba ko wanakibona ubundi ugakomeza ndakenera mwuka wera sese uje kujyana za Venezuela kujyana mu Burusiya za Ukraine ubundi ngiye kwibana n'unyemerere ibintu byose bizaba ari bane kuko se nibyo ntuzambeshye urumva nakubera njye n'unyemerere zakujyana mu Burusiya za Kenya za Ukraine ubundi ngiye buriya ntundebe gutya mba nifunze gutya mfite ibiceri ariko si ubwo abantu hose ubumbwira urahazi cyangwa ubumbere ariko ubundi bira wenda ni uko tutari twabona akanya ngo mutembereze utuntu tw'utudari udushanete twose njye nzajya nkuva za Kenya za Burundi hose nzakujyana iyo ndi kukureba mbona usa nk'umubeshyi kasi mu biti ko ndakumwemeza biri bungoya ubundi sureba njye ntabwo mbeshya mwana ubundi sureba uriya ubundi njye buriya ndi n'umusobanuzi ubundi sureba uriya mujama bamwita ndira uriya mujama bita DJ Fimbo uriya niwe unzanira filime zo gusobanura ntabwo nakoresha mwana ahubwo nyine rero turebe tubanze nyine twikatishe mu makaritsiye ubundi tubanze nyine nawe urabyumva kwaje vuguti ubundi duhite tugaruka tujyana nawe hose nakubwiraga ubundi twikikire nawe ubundi wenda kwemera ni wowe wanjye Iteka music ndabizuronderwa na benshi beba no amahera imiduga n'ibindi byose turi buhore muri ino mihanda kanegereze hano ubutaha twahuriye aha kandi bakakunda guturuka muri ziriya nzira kamutegereze ndebe kabisa bimeze bite se mwana nari bro amakuru y'iminsi amakuru ni meza uno mukobwa se mwana muziranye gute mwana uyu ni umubebi wanjye kuva kera tumaranye iminsi uno mukobwa nanjye namubonye muri karitsiye ari mushaka uno mukobwa mbona ndamukunda uyu nguyu se bebi mwamuziranyera se muzi nubwo se uruwa nta mukobwa wenyihakana kano kanya ibaze reba hariya twarahuye ndakubwira ati mwana ndashaka kugukunda none mwana binkoze buretse rekera aho ngaho urabizi turi inshuti ariko muri aka kanya ndabona tugiye guteranwa n'umugore aya mwana nawe uri inshuti yanjye uno mukobwa mwana wamundekera mwana umva kamaze nkubwire naguha byose ibiceri byo nabiguha
ariko uno mukobwa nanjye niwe wenyine nabonye n'ahatu Bebe ibyo bintu urabyumva Bebe wawe sari cyane. Bebe wawe ari Mfite byinshi nzaguha byinshi. ntata nakubesha uyu urabona afite njye nakubwiye ko nzakujyana za Kenya za Burundi muri Ukraine hose nzakujyana uyu nguyu urabona yakugeza he Mfite byinshi no mu rugo bafite ibintu nzaguha. wawe yakugeza ni mwirimbi gusa kandi mwana reka nkubwire urabizi turi inshuti kandi uno mudodo ikindi arankunda nanjye nkamukunda sheri si unkunda cyane rwose mwese ikindi ushaka ni iki ubwo ni gatovu imbere twigende ubwo nyine hangane gusa nizere ko nyine ubucuti bwacu butagiye gupfa kubera icyo ngicyo reka twigendere uriya tumureke wamenye ibyabo ubwo nyine sigara aho ngaho reka twigendere